Reka twongere tubasuhuze mwebwe mudahwema kudukurikirana mugadukurikira ku murongo wacu wa YouTube channel. Nizere ko mumeze neza n'abatameze neza mwihangane n'ukuri byose bibaho bijya bibaho ko mu buzima uburwaye cyangwa ukabutishimye uyu munsi ariko ejo bikaba bimeze neza. Mu buzima ni ups and down, burazamuka bukamanuka, gusa icy'ingenzi ni ukwizera ko Imana ibiri hafi kandi nizera yuko ikibasha gukemura buri kibazo kiba cyabaye, kuko itera amapfa n'itera aho bahahira. Uyu munsi rero tugiye kuganira, tubazaniye ikiganiro cy'intambara. Tugiye kuganira rwose mu minsi ishize Amerika, Trump yaritotombye aritotomba rwose, aritotomba amaze kwitotomba ati tugiye kugaba igitero kuri Iran, ariko twagiye tureba ntago byahise biba. Yamaze gusinda intsinzi cyangwa yamaze kunezezwa n'intsinzi avanye muri Venezuela, aravuga ati na Iran reka tuyongereho, aravuga ati nayo tugiye kuyitera. Ariko uyu munsi tubazaniye ibintu bimwe Iran yishingikirijeho cyangwa bishobora kuba byarateye delay cyangwa byarateye gukererwa kw'igitero Amerika yari kuyigabaho. Mwihangane mukurikire iki kiganiro kuva gitangiye kurinda gisoje, uri bwumvemo zimwe mu ngingo Iran yitwaje mu ntoki zayo cyangwa ifite mu kiganza zituma cyangwa zatumye Amerika igira ubwoba bwo kuyitera, bwo guhita itangiza igitero. Tutabatindiye rero reka dutangire ku bintu byatumye Amerika idahita itera Iran nkuko yari yabipanze. Uko Trump yamaze gupanga kuyitera, abajyanama be baricara, kongera iricara, bamugira inama, baramubwira ati please, Iran ntago ari Venezuela, Iran ni igihugu gifite uburyo giteye, Iran nacyo ni igihugu gifite ibyo cyagezeho. Nimba cyari cyaratangiye gukora ibitwaro kirimbuzi, ntago wakwizera ko nubwo inganda twazishenye cyangwa inganda Amerika yazisenye bahita bizera yuko bagomba kuyitera. Ntago wamenya, wenda arizo bari baranahishe. Trump niyo mpamvu nawe yagize ubwoba akabanza gutera cyangwa gutekereza. Impamvu ya mbere Iran yitwaje cyangwa impamvu ya mbere Iran yishingikirijeho, iya mbere turasanga ari ubwato bwa Iran. Murabizi Amerika igiye kugaba igitero akenshi itwara bwa bwato bwayo buba bumeze nk'inzu. Ni ubwato bunini bugari bumeze nk'ikibuga cy'indege, indege z'intambara niho ziparika, ni naho zihagurukira. Ni ubwato bunini cyane, nibwo buri mu mato ya mbere kuri iyi si, gusa nk'ari bwo buyoboye bwa mbere bw'intambara. Ni ukuvuga ngo ubwo bwato buri ni nkaho nyine bufite byose, ntacyo bubuze. Rero ubwo bwato bwagiye bwegera amazi ya Iran, ibyo byo twarabikurikiranye turabizi, abagiye mwumva ibiganiro byagiye bitambuka mwarabyumvise. Rero ubwo bwato ko Amerika yagendaga ibwegereza amazi ya Iran yararebye ibona iti birakaze. Niyo mpamvu Iran yo kuko yagiye itera imbere, yo ntago ifite amato menshi cyangwa amato manini nk'aya Amerika ifite. Amerika yo ifite ubwato bwiza bunini bugezweho, bufite ikoranabuhanga na tekinoloji bihambaye. Ariko Iran yo yararebye ati ntago twe turagera kuri urwo rwego, yaragiye ikora utwato twinshi. Ifite utwato twinshi kandi yibuke hariya muri kiriya kigobe Iran nihiwayo. Ni ukuvuga ngo yo irapanga iti nimba dufite amato ndatubare 1000 tuzayarekurira rimwe agende asange bwa bwato bwa Amerika aho buri. Ntago bazaba bagamije gutsinda urugamba, ariko byibuze bazatera Amerika kuri bwa bwato bwayo y'amato menshi ya Iran, noneho ajye agaba ibitero mu gihe gitandukanye. Tubare nimba ubwato nk'ijana bugaba igitero mu majyepfo, ubundi 200 bugaba igitero mu burasirazuba, ubundi bugaba igitero mu burengerazuba. Urumva baza barimo bateza disorder cyangwa bacanganyikisha bwa bwato bwa Amerika. Urumva aho ngaho Iran izaba irimo gura umwanya, izaba irimo gura igihe, nibuze Amerika yongera itekereze. Nimba Amerika yaragiye ipanga guhita irangiza urugamba mu minsi wenda 10, urumva bizayitwara igihe, kuko bazaba barimo bayitesha umutwe, babyita itesha mutwe mu rugamba. Indi mpamvu ni ugufunga inzira z'amato zo mu mazi. Iran hara mu kigobe cyo mu burasirazuba bwo hagati, Iran nicyo gihugu kinini kirimo, kandi urebye gifata umwanya munini cyangwa gifata uruhare runini ku nkombe z'amazi z'inyanja. Kandi wibuke ko Iran ubwo nimba uzarebe umubyeyi wese umusanze mu rugo rwe murahatana, nyine ni kama mbaya murahangana. Rero bishatse kuvuga ngo Iran nayo
Irani nayo yizeye yuko hariya ari mu rugo iwayo, ntago wapfa kuyisangayo ngo witorere igihugu cyabo uko wiboneye. Ntago Irani ari nka Venezuela, oya. Niyo mpamvu Irani nayo yagiye igakora ya mato yayo magufiya cyangwa amwe matoya aciriritse amwe nababwiraga, ariko nayo afite ikoranabuhanga na tekinoloji bikabije, nayo yaragiye irayadevelopa, nayo iyashyira mu mazi, kuko ari amazi muri kiriya gice Irani iherereyemo, bashakashatsi bavuga yuko ari amazi y'iriya nyanja ari magufi, ntago ari maremare cyane ku buryo buriya bwato bwa Amerika buzahita bwibiramo ngo bugeremo hasi. Rero muri cyagiye y'amato maremare azaba agezeyo, Irani yo izaba ifitemo twato tugufiya bahite bafunga amazi. Bishaka kuvuga ngo bizahita bihagarika communication cyangwa gutwara ibicuruzwa, kuko bazaba bamaze gufunga iriya nzira muri kiriya kigobe hacamwa amato menshi y'ubucuruzi atwaye ibikoresho by'abaturage amenshi cyane arenga ibihumbi n'ibihumbi. Noneho rero ubwo nimba Irani imaze kuhafunga, urumva bizatuma hagenda habaho izamuka ry'ibiciro, ya ntambara bafataga nkaho nariya Irani na Amerika birangire ibaye intambara y'isi. Ako nako nta kantu Irani yibitseho. Indi ntwaro iruta izindi Irani yibitseho, mwibuke Irani ni indiri ya peteroli. Bavuga neza ko nibuze peteroli iri ku isi hafi 35 cyangwa 40, aribyo na 50 harimo batatinya kugezayo, bakavuga ko yose iri muri Irani. Ngaho rero tekereza, nimba umaze gutera Irani ukayitera yibitseho peteroli ingana gutyo, ifite amariba angana gutyo, kandi amenshi nta nubwo aracukurwa yose. Bishatse kuvuga ngo nimba uteye Irani ishobora no guhita ifunga ya mayira ya peteroli, noneho ugasanga ifungiye isi yose. Urumva natwe byazatugeraho, waba uri mu Rwanda, waba uri muri Yemen, yaba uri muri Brazil, hose byakugiraho ingaruka. Ya ntambara Amerika yasoje igira ngo iroroshye, igashiduka ibaye intambara y'ubukungu, ikaba intambara y'isi. Noneho Amerika nayo, Trump rero nawe agasanga yisanzaho bya bihugu byose bimuteragana, cyangwa nayo bamuvugiriza induru, cyangwa bikaba byamuviramo gutsindwa. Ibyo rero nayo n'indi ntwari Irani yitwaje, kandi yanatumye Amerika itinza guhita itera igitero Irani. Indi ntwaro twavuga Irani yitwaje ni drone zayo. Muribuka neza Irani yajyaga iha drone Putin yajyaga kurwanisha muri Ukraine, mubyibuke neza. Drone twabo twiyahura turiya natwo Irani idufite nk'indi ntwaro. Irani irabizi ko itari develope cyangwa idafite tekinoloji nk'iya Amerika, mubyibuke neza. Niyo mpamvu Irani yo ibintu yishingikiriza drone twayo ari twinshi, yo nta kindi kintu yitwaza, yo iraza ikakurasaho, yamara kukurasaho utwo drone rero twinshi twa Irani natwo yishingikirijeho, kuko bazihaye mu Burusiya bazikoresha muri Ukraine kandi zagiye ziba successful. Urumva yuko rero nazo yazishingikirizaho muri cya gihe Amerika izaba yateye Irani. Mwibuke hahandi haba hari ubwato bwa Amerika, haba hari ubwirinzi. Rero nta kindi Irani izakoresha aho ngaho kuri izi drone zayo ntoya, izafata drone nyinshi igizoherereza rimwe, itere disturbance ku bwirinzi bwo mu kirere aho ubwato buherereye bwa Amerika. Kandi ikindi Irani nayo muyitondere, nayo yarakoze hari hashize igihe kinini yiturije icura ibitwaro, icura amamisire. Irani ifite misire nazo zihuta kandi zidahenze cyane, hari zimwe bagiye bagurisha mu Burusiya bakazigurisha Putin, nabyo mubyibuke. Iyo nayo n'indi ntwaro Irani yaba yishingikirije. Indi ntwaro iruta izindi Irani ifite abasirikare, abafite abasirikare bahagije, ifite abasirikare benshi biyemeje cyangwa bemera kwitangira igihugu cyabo bikabije. Niyo mpamvu Ayatollah yagiye akabwira Trump uti witonde gutera Irani, ntago watera Irani nkuko wateye Venezuela. Irani si Venezuela, ibyo byubimenye rwose. Natwe twiteguye kuguhombya, ntago uzaza ngo ufate igihugu cyacu mateka cyangwa ngo ugifate bunyago, cyane ko ari mu bupesi. Mubyibuke intambara zabariya ziba zikaze, ntago ari gupfa kujyayo nk'ugiye iwe cyane. Kandi ikindi mwibuke, Irani yabwiye Amerika ati wenda ntago dushobora kurwana namwe ngo tubatsinde, ariko indi strategy Irani izakoresha. Mwibuke muri ya ntambara Irani yamaze irwana na Israel, Amerika yarashe igitero muri Irani gakeya,
nta kindi, Irani yarihimuye yihimurana n'ubukana ijya kurasa hehe muri Arabia Saudite, Saudi Arabia yarasheye, no muri Qatar irasayo. Abo ngabo ni abantu cyangwa ni inshuti, ni ibihugu by'inshuti za Amerika. Rero Irani iravuga iti yego Amerika ishobora kuba ifite ubwirinzi buhambaye bunakomeye, ariko ntago bino bihugu isa nkaho yashyize ku ibere, harimo za Saudi Arabia na za Qatar, zose ntago ariko nazo zifite ubwirinzi buhambaye nk'ubwa Amerika. Niyo mpamvu zo arizo Irani nayo izahita igenda, kandi igiye guhombya cyangwa igiye gusenya muri ibyo bihugu, isenyana umujinya n'uburakari. Yo ni nk'uko umuntu yakwicira inkoko wowe ugenda ukica ishyo ry'inka. Irani yo rero yiteguye guhombya Amerika mu bukana buhambaye, mu buryo bwose bushoboka izakoresha, ariko nayo ikagira ite igahombya Amerika. Iyo nayo rero n'indi ntwaro byatumye Amerika nayo itekereza kabiri mbere yo gutera Irani. Indi ntwaro Irani yishingikirijeho rero abenshi tudahita tunabona, mwibuke Irani ubu ngubu iri ku ibere ry'Abarusiya, kandi mu ntambara y'ubutita Irani ni igihugu Amerika yari yarafashije. Urumva ubundi Abanyarwanda bavuga neza, umwanzi w'umwanzi wawe nawe aba ari umwanzi wawe. Wibuke ko Amerika n'Uburusiya nabo ntibarebana neza, kandi Irani ni inshuti n'Abarusiya hamwe n'Abashinwa. Mwibuke ubwo bishatse kuvuga ngo nimba Amerika yatatse Irani, bishatse kuvuga ko Irani nayo Abarusiya n'Abashinwa bazaza kuyitera inkunga, bayifashe mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kuko Irani yanohereje abasirikare yo na Korea kurwana kwa Putin. Mu byibuke ibyo bintu byaravuzwe, nubwo nta proof ihari, ariko byaravugwaga. Ntibikora ko ibyo bihugu ari ibishuti, ibyo bihugu ni ibishuti. Rero bishatse kuvuga ko nabwo indi ntwaro Irani yaba ifite guterwa inkunga n'Abarusiya, ifite guterwa inkunga n'Abashinwa, nabo muzi ko baba biticaye ubusa, nabo bafite ibitwaro kirimbuzi, kandi bifatika. Niyo mpamvu abenshi bicara abahanga n'abaprotisiye cyangwa n'abahanga bo kwanariza intambara, bakabona ko intambara ya Amerika yashoza kuri Irani ishobora guhita ituma habaho intambara ya gatatu y'isi. Ubwo rero indi ntwaro Irani yitwaje twavugaho ni submarine za Irani. Irani ifite udusubmarine twinshi, nk'uko nayo mbibabwira. Yo yaragiye irareba, ibona ko kubaka ibitwaro bikomeye cyangwa amato akomeye, submarine ni twato dutoya tugendera mu nyanja mo hasi, twibira tugatebera. Bishatse kuvuga ngo utu dusubmarine two twaragiye Abanya-Irani badutereka hasi mu ndiba y'inyanja, two twicaye dutegereje yuko Amerika izazana bwa bwato bwayo. Si ngombwa ngo erega babusenye bwose, ariko niyo babukomeretsaho gatoya, buri kantu kose kari kuri bwa bwato bwa Amerika bunini gafite icyo kavuze, gafite icyo gasemuye cyangwa gafite umumaro, kuri buriya bwato. Rero nimba za submarine za Irani zisa nkaho zikomerekeje ubwo bwato bwa Amerika, bishatse kuvuga ngo Amerika nayo izahita igira impungenge iti mbese uko bizaba bimeze ni nk'uko waba wizeye kujya kwiba umuntu, warangiza mu gihe abasirikare bawe cyangwa babandi mwafatanyije kujya kumwiba mwamutera, mukajya kumva inyuma y'urugo mutangiye guterwa amabuye mutazi ahaturutse, cyangwa mugatangira kuribwa n'inzuki. Mbere na mbere muzabanza kujya kureba aho ya mabuye yagize agiye, cyangwa arimo aturuka. Ya mabuye barimo badutera arimo araturuka hehe? Ese barimo barayatera bayerekeza hehe? Noneho urumva bizaba bihaye wa muntu wagiye kwiba nayo bizamuha umwanya wo kwisuganya. Na Irani niko bimeze. Na Irani izaza ifate za submarine zayo ijye irasa kuri bwa bwato bwa Amerika. So ubwo bishatse kuvuga ko izajya iburasaho mu buryo butandukanye. Noneho by'umwihariko ari amazi y'inyanja ngari na ya Irani, akenshi hariya ni iwabo wa Irani. So ubwo rero twakwitega ko Irani nayo utapfa kugenda ngo uyifate mateka nk'uko wafashe Venezuela ugafata Maduro. Niyo mpamvu Trump nawe yabanje gutekereza gatatu, kongera igaterana ikamubuza ati ba witonze, ntago Irani ari gupfa kuyihubukira, kuko nacyo ni igihugu gifite ubukungu. Irani nayo ni igihugu gifite ubukungu, gifite urwego kigezeho, gifite ibyo cyubatse, gifite ibyo cyagezeho. Ntago ari igihugu wagenda ngo ufate mateka uko wishoboreye cyangwa uko wiboneye. Ibyo rero ni bimwe mu bintu byatumye Irani
yihagararaho nabyo ikabizana ku meza y'intambara, Amerika igahita igira ubwoba ikavuga iti reka tube twitonze tubanze dutegure neza igitero, tuzagaba igitero twabanje kwitegura, twabanje kureba neza ko ibintu bimeze neza. Murakoze, ibyo byari ibintu cyangwa ibintu Iran yakoresheje kugira ngo itinze igitero Amerika yari kuyigabaho.